Umva, ni ubururu, hajyamo n'abantu bane kuko ni kinini pe. Abantu bane rwose mushobora kukifubikana muri ya ntebe y'imyanya myinshi. Ngiyi rouge nayo ifite akabiri kanyerera gasa neza karyoshye. Rouge nayo mwayibonye. Rero umva, uruhande rumwe uru nguru ruranyerera, hanyuma urundi ruhande ntabwo runyerera. Tuvuge icyumweru kimwe ukoresheje runo rukomeye, hanyuma ikindi cyumweru ukoresheje aha horoshye, hano hanyerera. Aha handi hanyerera nk'uko nabibabwiraga, akaboko kararushye kubera ukuntu biremereye, kiraremereye pe. Hanyuma ahangaha naho ntabwo hanyerera, ni hahandi hakomeye. Yego, ubwo rero abakunzi b'ibara ry'icyatsi namwe karibu. Ikaze ku Mubyeyi Magazine. Niba uri mushya hano tuguhaye ikaze, njye ni Bahizi Umutesi Lydia. Niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku Mubyeyi Magazine. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe ibintu byiza byiza cyane byo mu rugo, byo mu nzu, byo gutegura, byo kugira ngo mu rugo hase neza, mbese winjiremo ubone harasa neza, uba urimo ubone harasa neza, hanyuma bikongera ibyishimo byo kubaho, bikongera ibyishimo by'ubuzima, hanyuma wumve ubuzima bwawe bufite icyanga. Hanyuma rero tudatinze reka duhere ku bitambaro byo muri salo, kuri za throw blanket bakoresha muri salo. Nigeze kubabwira nta muntu w'umusirimu ugomba kwicara muri salo yifubitse igikuvureri, yifubitse igitenge cy'amabara menshi. Mbese ugomba kwicara muri salo uri umusirimu nyine, nk'umusirimu ufite utuntu dukeye dusa neza kandi utuntu tugenewe gukoreshwa mu mwanya watwo. Hari igihe rero uba wicaye muri salo ukumva harakonje, ugakenera akantu ko kwiyorosa, cyangwa se wenda uri kumwe n'umwana ukabona arakonje. Mbese hahandi muri salo niho duhurira, niho famille ihurira, niho abantu bari mu rugo bahurira. Uhari yumva atari comfortable bitewe n'imbeho, bitewe n'ubukonje, hari agakoresho agomba kwifashisha, akaba ari two rero tugiye kurebera hamwe muri aka kanya. Tugiye guhera kuri iyi blanket isa icyatsi vert militaire. Ni kinini, ni kinini pe, ni kinini rwose, ni nziza, ifite umubiri mwiza woroshye, uroroshye, uranyerera, hahandi urakifubika rwose, ukumva rwose kararyoshye no kugafata. Ni akabiri keza kanyerera rwose, koroshye, kameze neza. Rero ntabwo ari ibara ry'icyatsi gusa dufite, ahubwo dufite amabara menshi menshi atandukanye. Iry'icyatsi niryo rya mbere, hanyuma dufite iyindi isa na beige, ngiyi nayo irasa neza cyane, nayo umubiri ni nka wa wundi nababwiraga. Murabona ifite umubiri mwiza cyane unyerera, hahandi rwose umva ukuzanira nta gushyuha cyane ngo ushyuhirane, nta no gukonja cyane, mbese ishyuhisha biri mu rugero. Twagiye ku rindi bara rya kabiri. Ibara rya gatatu ni ubu bururu. Murabona ukuntu buno bururu ari bwiza, umva ni ubururu, hajyamo n'abantu bane kuko ni kinini pe. Abantu bane rwose mushobora kukifubikana muri ya ntebe y'imyanya myinshi. Ni uko ubu ngubu nabihinnye kugira ngo mbese mushobore kubibona, ariko ni kinini cyane. Urabona kano karuru nako ni keza. Imibiri yose imeze kimwe, imibiri y'ibi blanket ndi kubereka imeze kimwe. Ubu bururu mwabibonye, bleu bic, abantu bakunda bleu bic karibu rero muri Let's Shine tubagezeho ama blanket meza y'abasirimu. Hanyuma twagiye ku yindi blanket ya bleu ciel. Abantu bakunda bleu ciel, bakunda utubara turi clair dusa neza, Ni ahanyu. Murabona ko ari aka blanket gasa neza, gafite umubiri mwiza kandi zinanoroshye kuzimesa. Murabona ko ari blanket nziza. Hanyuma twagiye abantu bakunda rouge, abantu bakunda umutuku, red color, rouge, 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 rouge. Ngiyi mva umuryango wose wakifubika ukajyamo pe. Ni kinini cyane rwose. Ngiyi rouge nayo ifite akabiri kanyerera, gasa neza, karyoshye. Rouge nayo mwayibonye. Rero umva, duhanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza, tumenya uko twitaho turi mu rugo, tumenya ibyo dukoresha, ibikoresho byiza dukoresha bituma tuba abasirimu, bituma twiyumva ko turi abasirimu. Burya kuba umusirimu ni mu mutwe niho bihera, bitewe n'ibyo ukoresha, bitewe n'ubuzima bwawe bwa buri munsi uko ubutwara. Si ibyo gusa rero, dufite n'ibitambaro byo ku meza. Abamama muri iyi minsi tukaba twarabuze ibitambaro byo ku meza, byari byarabuze, ntabwo ngo bizaza, ariko simenye igihe nzabibonera. Ariko noneho inkuru nziza, ibitambaro byo ku meza byaje. Umva, ni binini, hahandi ushobora kubishyira ku meza y'imyanya 6 cyangwa se ameza y'imyanya 8. Rero nitwibanire, ni ibitambaro bikomeye kandi biri unique. Umva, hano tuhafite igitambaro cya shokora. Sinzi niba mubona ukuntu ari cyiza pe. Abantu bakunda shokora, abantu bakunda ibara ryijimye, ni ahantu. Noneho akarusho rero ni uko ushobora gukoresha uruhande rumwe, uru nguru ruranyerera, hanyuma urundi ruhande ntabwo runyerera. Tuvuge icyumweru kimwe ukoresheje runo rukomeye, hanyuma ikindi cyumweru ukoresheje aha horoshye, hano hanyerera, sibyo? Ntabwo ari shokora gusa, mbafitiye n'irindi bara ry'umutuku. Abantu bakunda umutuku nawe twabibutse, hari iki cy'umutuku, kino gitambaro cy'umutuku cyo ku meza nacyo niko kimeze, gifite ahanyerera kandi kikagira n'ahandi hakomeye. Kugira ngo aka karanyerera, hanyuma kano nako oya, akanyerera ni kano karanyerera, hanyuma kano k'inyuma karakomeye. Ya, abakunzi b'ibara ry'umutuku, ngiri igitambaro cy'umutuku ngiki. Nitwibanire kuko gifite umubiri ukomeye, ukomeye cyane. Twagiye ku kindi gitambaro cy'umweru. Iki gitambaro cy'umweru nacyo ni cyiza nk'uko mubibona. Burya rero igitambaro cy'umweru ni nk'itegeko, buri muntu wese agomba kuba agifite. Urabona ko nacyo ni igitambaro cyiza cy'umweru, ugomba kukigira mu rugo ku meza yawe, ku buryo uzajya utegura rimwe ugashyiraho umweru, ubundi ugashyiraho shokora, ubundi ugashyiraho umutuku, ubundi ubuzima bukaryoha kurushaho. Dufite n'ikindi cy'icyatsi. Icyatsi nacyo ngiki. Murabona hariho hahandi hanyerera nk'uko nabibabwiraga. Akaboko kararushye kubera ukuntu biremereye, kiraremereye pe. Hanyuma ahangaha naho ntabwo hanyerera, ni hahandi hakomeye. Yego, ubwo rero abakunzi b'ibara ry'icyatsi namwe karibu. Ya, twagiye, dufite na beige. Beige nayo ngiyi, beige nayo ngiyi, nayo ni igitambaro cyiza cyo ku meza. Twibukiranye ko ari imyanya 6 ndetse n'8, hose byajyaho kuko ni binini, ni birebire cyane. Abantu bafite ama table ronde nanjye ndacyabashakishiriza, ntacyo ndabona, ariko nimbibona nzabibabwira. Table ronde zikunze kubura cyane, cyangwa se zanaboneka zikaboneka zihenze. Ya, twagiye ku kindi gitambaro cy'umutuku, design itandukanye na ya yindi. Iyi ngiyi irimo indabo, ariko ya yindi yindi irimo utundi tuntu tw'utudesign nyine tutari indabo. Nayo ifite imbere n'inyuma, hamwe hanyerera ahandi hakomeye. Ngaha ngaha. Okay? Iki ngiki ni umutuku, nacyo ndumva mukibonye, sibyo? Hanyuma tugiye ku rindi bara rya bisa ntabwo ari shokora, ni shokora ariko ntabwo mbizi, mumbwire iri bara ni irihe? Ni kaki? Ntabwo ari kaki, nta nubwo ari shokora, ni irihe bara? Murambwira. Iki kijya kumera nka cya kindi cy'umweru. Iki ngiki kikaba gifite iri bara nyine rijya kuba riri, niba ari shokora, niba ari, ntabwo ari beige, ntabwo ari shokora, ni hagati ya beige na shokora. Ubwo murihitiramo bitewe n'amabara mukunda. Iki nacyo ni cyiza, iriya myanya nababwiraga. Hanyuma tugiye ku kindi gisa n'ivu. Nta hantu bakunda amabara yijimye, namwe ni karibu, tubafitiye ibitambaro byiza byiza cyane byo ku meza. Okay? Ngiki nabibutsaga ko ari imyanya umunani cyangwa itandatu ibi bitambaro byajyaho. Rero ni ibingibi nari mbafitiye. Ibitambaro ni 35, hanyuma ziriya blanket zo mu ntebe akaba ari 30,000. Ni ibintu uzagumana mpaka rwose, ku buryo uhacana umucyo wabiteguye mu nzu yawe, ukajya uca ukabona harasa neza, ukabona nyine harimo akabara keza, ukumva nawe uri umumama cyangwa uri umupapa wihagazeho bitewe n'ukuntu wateguye iwawe. Rero ushobora no gutangamo cadeau, ushobora koherezamo umuntu cadeau kimwe muri ibi bitambaro cyangwa se ziriya blanket ukamwoherereza. Ni souvenir idashobora kwibagirana kuko ntabwo bipfa gusaza. Hanyuma rero duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza, twita ku buryo dutegura iwacu, haba ari ku meza ndetse no mu ntebe. Rero abatarakora subscribe muyikore, mukore like, hanyuma tugumane ku Mubyeyi Magazine. Nuko rero munasangiza abandi babibone kugira ngo bagire idée y'uko bashobora gutegura mu nzu zabo. Murakoze cyane rero, naho ubutaha, bye.